Yesu nashimwe cyane ndabashuje mwese aho muherereye amahoro y'Imana bane namwe ndabazaniye ijambo ry'Imana ni ijambo riri mu gitabo c'Abalewi igice 20 ku murongo wa 26 ndakuzaniye ijambo rivuga ngo yagutoranije ngo ube uwera nkuko nayo ari uwera. Yesu nashimwe cyane. Reka dusenge Imana. Uwera Mana yene cyubahiro ndagushimiye ku uyu mwanya wongeye kandi kuntiza kugira ngo nasame nawe uburira ubwoko bwawe. Mana ndakwinginze uwera wabera ungiye neza mwami uburinzi bwawe bukomeye bumanuke maze bungote hano hantu mu izina ryawe Yesu Kristo Munazareti. Ndatwitse imbaraga z'umwijima zose mu izina rya Yesu Kristo Munazareti. Ndasenge imitima y'ubwoko bwawe bugiye kumviza ino jambo. Mana ndakwinginze uyigire neza data, haleluya, uyifungure kugira ngo mwami wabami ijambo ryawe ryinjire muri bo maze ribafashe. Urakoze uwera wabera, nsabye nize kubyumvishije ni mu izina rya Yesu Kristo Munazareti. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Kandi muze mumbere abera kuko jewe uhoraho nduwera, kandi nabatandukanije n'ayandi mahanga ngo mube abanje. Subiremo. Kandi muze mumbere abera kuko jewe uhoraho nduwera, kandi nabatandukanije n'ayandi mahanga ngo mube abanje. Amen. Umwami Yesu nahabwe icyubahiro. Rino jambo ry'Imana ni jambo rikomeye cyane kandi ni jambo abantu batarimo baragenderamo. Imana yo mwijuru yagutandukanije n'ayandi mahanga. Wa mukobwa urashobora kuri urandeba, reka ndakubwire ngo yagutoranije ikuvanye mu yandi mahanga. Nawe wa musore we, Imana yagutandukanije n'ayandi mahanga. Ayandi mahanga ni babandi bagikora ibyaha, ni babandi bataramenya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ariko wewe yaragutoranije. Amen. Aragutandukanya nayo kugira ngo ube uwera nkuko nayo ari uwera. Ariko birababaje ukuntu utarimo uremera mbese gukora iby'Imana igukeneyeho, kandi Imana yaragutoranije, yaragutandukanije n'ayandi mahanga. Ayandi mahanga akora ibyaha bitandukanye, nawe ubwawe uracasambana, uri umujura, uri indyarya, wirirwa mu bapfumu. Iyo urwaye uvuga ngo bakuroze. Bene data, buriya kuba Imana yarabatandukanije n'ayandi mahanga ni ukugira ngo mukore ibyikeneye, ni ukugira ngo muyoborwe nayo, ni ukugira ngo ntimuze murimbuke. Ariko mwebwe ubwanyu muri ko murashaka kurimbuka. Niba Imana yarabatandukanije n'ayandi mahanga, mwebwe mukaba mugisana ya mahanga yabatandukanije nayo, wumva iherezo ryawe aririye. Muri ko murikinisha n'abanyamahanga barikinisha, murasambana n'abanyamahanga bagasambana, munywa inzoga n'abanyamahanga banywa inzoga. Amaherezo yanyu nayahe? Imana ikintu igukeneyeho nuko umenya ko yagutandukanije n'abanyamahanga kugira ngo ube uwera nkuko nayo ari uwera. Ariko mwebwe mwifata nabi. Uwo mubiri uwo nguwo mwambaye n'inzu y'umwuka wera, ariko muri ko
murawufata nk'umubiri w'abanyamahanga. Imibiri yanyu muriko murayigira ukundi, uko musa nk'abanyamahanga kabisa, nta numwe yabatandukanye. Ab'Imana nabahe, abatari ab'Imana nabahe, biragoye kubatandukanya. Umunyamahanga yambara iherena n'uwamenye Kristo yambara iherena. Umunyamahanga yambara ipataro n'uwamenye Kristo yambara ipataro. Umunyamahanga yisiga amarangi ku munwa, umunyamahanga yisukishe, umunyamahanga yisige kanta, umunyamahanga yambare mini n'agakabutura, n'uwamenye Kristo yambara ibyo ngibyo byose. Umunyamahanga yisige poudre, n'uwamenye Kristo yisige poudre. None hagati yawe n'umunyamahanga umukristo ninde? Ko muzi ko mwebwe muri itara, muri kete gisomwa n'abantu bose, ariko ntabwo muri ko muremera kuba ikete gisomwa n'abantu bose. Ntabwo muri ko muremera mbese kuyoborwa n'Umwuka Wera, muri ko muriyobora. Abanyamahanga bariko barabakurura mugakora ibyo bakora, ariko mwebwe ntabwo mubakurura ngo mubavane mu byo barimo barakora bibi ngo mubazanire Kristo, ahubwo barimo barabasumbya imbaraga, bo barimo barabakurura. Mwene data, ndababwiza ukuri, iyo nzira muri ko muranyuramwo n'inzira irangirira mu irimbukiro. Muri ko murakora ibyaha mwihishije, mukagira ngo Imana yo mwijuru ntibabona. Munywa inzoga mukavanga n'ifanta, mukagira ngo Imana ntibibona. Reka ndababwiza ukuri, ibyo mukora byose n'ibyo mukorera ikuzimu byose Imana irabibona. Bene data, muri ko muranyumviriza, Yesu Kristo araje guhemba no guhana. Mwene data, niba waranze gukurikira Yesu Kristo by'ukuri ngo umukurikire umutima n'umubiri ngo bibe biri muri Kristo Yesu, ntushiremwo ikimanyu igice kimwe, kuko bamwe muri ko muravuga ngo Imana ngo ireba mu mutima. Reka ndakubwiza ukuri mwene data, Imana ireba hose. Imana ntabwo ireba mu mutima gusa, ireba hose, kuko ibiri mu mutima nibyo biseruka n'inyuma. Niba ari rangi ku munwa kugira ngo urigura kubera ko warikunze. Niba ari gukatagura ingoyi ubikora kubera ko wabikunze. Niba ari kugura imini uyigura kubera ko wayikunze. Mwene data, uyu mubiri nubwo muri ko murawufata nabi, muwushirako amatatu, muwushirako amarangi, mwitukuza by'ukuri, kandi ndababwire ngo uyu mubiri ni inzu y'Umwuka Wera. Nta muntu rero yononye inzu y'Umwuka Wera azigera abona ubwami bw'Imana. Mu magambo make, umuntu yakosoye Imana. Nukuri nta bwami bw'Imana uzabona niba warakosoye Imana. We uri murandeba, niba uzi ko mu mutwe wawe harimo igituta cy'umusatsi wawe, niba uzi ko harimo igisuko, mwene data, ubwami bw'Imana buri kure yawe. Niba uzi ko wisiga kanta mu mutwe, umenya ko ubwami bw'Imana buri kure yawe. Imana yaragutoranije igukura mu mahanga, mu yandi mahanga, ngo ube uwera nkuko nayo ari uwera. Ariko iyo irimo irabareba ku mibiri yanyu, by'ukuri irababara. Ni kubera iki mudasobanukirwa ko uyu mubiri mwambaye
kari inzu y'umwuka wera, kandi umwuka wera atuye muri mwebwe. Mwaramucecekesheje ntago mushaka ko abayobora, muri ko murayoborwa na kameremere k'imibiri yanyu. Kameremere k'imibiri kifuza ibintu bibi, kifuza ubusambanyi, kifuza ubwibone, kifuza ubujura, kifuza ukwikinisha. Bamwe murikinisha mukavuga ngo ntago ari icyaha kubera ko ari mwebwe muri ko murisambanya. Bene data, muri ko murayoba, kandi abakobwa benshi n'abasore benshi murisambanya. Abakobwa ubusugi barabukuyeho kubera kwisambanya. Bene data, iyo nzira muri ko muranyuramwo, iherezo ry'iyo nzira ni mwirimbukiro. Umwami Yesu ikintu abakeneyeho nuko mukizwa rwose. Mukizwe rwose, mureke kuba indyarya. Murabaririmbyi ariko mufite kanta mu mitwe yanyu. Murabakozi b'Imana ariko mufite ibisuko ku mitwe yanyu. Reka ndakwibutse ko kuvuga mu ndimi, kuvuga ubutumwa abantu bagafashwa, kwirukana amadayimoni, mbese gusengera abantu bagakira. Reka ndakubwire ko izo ngizo ari impano ufite, ariko ntago ari rwo rufunguzo ruzagutwara mu ijuru. Si rwo rufunguzo ruzagutwara mu ijuru. Mu gihe wanze gukurikiza iby'Imana igukeneyeho, ijuru ntufite. Shaka uvuga mu ndimi. Hariho abasambana bavuga mu ndimi, hariho abasambana bavuga mu ndimi, hariho abikinisha bavuga mu ndimi. Muravuga mu ndimi, ariko ibyaha bihishije mukora ni byinshi. Muravuga mu ndimi, ariko mubonanye n'abagore banyu musesa intanga hasi. Muvuga mu ndimi, ariko mu kuboko mwashizemo ikintu cyo muri family planning. Muri family planning mwirirwa mu ndimi, muvuga mu ndimi. Ndababwiza ukuri bene data, ibyo byaha muri ko murakora, ibyo ngibyo bizabagira nabi. Ingaruka y'ibyo byaha ni urupfu. Nta munyabyaha azigera abona ubwami bw'Imana. Mwene data, nta munyabyaha azigera abona ubwami bw'Imana. Uraburirwa kenshi wanga kumva. Buri munsi murumviza ubutumwa bwiza, mu masoko hari indirimbo z'Imana, mwirwa mbese mwumviza ubutumwa bwiza, ariko guhinduka wapi? Murabaririmbye ariko guhinduka wapi? Ntimuhinduka. Mwarakomanaje imitima, mufite urwangano, mwanga bagenzi banyu, mwaranze kubabarira babagiriye nabi. Mufite inzikira, mwarabitse inzikira muri mwebwe. Bene data, ibyo bintu ko bikuzuyeho uzabijana he? Ibyo bintu wanze kureka uzabijana he? Ninde yakubwiye ko umuntu yanze kubabarira mugenzi we kazaja mu ijuru? Ninde yakubwiye ko umuntu yabitse inzika muri we kazaja mu ijuru? Ninde abikubwiye? Niwihane rero bicitwa uyu munsi, ucumva ino message, ukikontora ugasanga bimwe ino message imwe iravuga urimo urabikora. Wari ukwiye gufata umwanzuro. Uzi igihe umaze, ariko ico usigaje kizwe n'Imana. Uyu munsi ashobora kuba ari umunsi wa nyuma, ejo ntuhashike. Niwihane. Urashobora kuba witwa umuririmbyi cyangwa se umunyamasengesho, wava gusenga ukarya ubugoro. Urashobora kuba uri umuhanuzi, ugahanurira abantu ibinyoma, ubabesha ubemerera ibintu by'isi kabisa. Ukibagira ko n'abataramenya Imana ibyo by'isi babironka. Mwene data, urashobora kuba uri umuhanuzi, waka amafaranga abo uri murahanurira. Reka ndakubwire ngo niwihane bicitwa uyu munsi. Abahanuzi b'ibinyoma Imana irabaziye. Murayibeshera,
ngo yavuze ibi yavuze biyayamara mwishakira amafaranga. Reka ndababwire ngo nimutihana bicitwa uyu munsi mugiye guhura n'ibibazo, mugiye guhura n'ibibazo. Nimwihane muve mu byaha, mwibuke ko Imana yabahamagariye kuba abera nkuko nayo aruwera. Abibona abambara utumini, reka ndakubwire ngo ako kamini wambaye gatuma abagabo n'abasore bashuha bagushuhira wowe mwene data muranyumviriza. Ako kamini wambaye ako ngako karimo karakurura ubusambanyi ku bagabo n'abaki n'abasore. Noneho bantu uri murajana muri gihanamu, uko ujana abantu muri gihanamu ni nako nawe uri muraja muri gihanamu. Ntabwo bazajayo bonyene, nawe uri murabajanayo uzajayo. Impembo y'umunyabyaha ni mu muriro, ijuru iriho ni kuzimu hariho. None ni kubera iki udashobora gucagura inzira y'ubugingo? Ni kubera iki? Kandi inzira ifunganye niwe Yesu Kristo, niwe twahawe. Ariko muri ko muranezerezwa no gukora ibyaha no gukunda isi, yamara nta ukunda isi yigera kunda Imana. Yesu nabagiye neza mwene data, ni wibuke ko Imana yagutoranije ngo ube wera, ariko muguma mwitukuza we. Haba abagabo baritukuza, haba abagore bakitukuza, imibiri yabo yarahindutse, barafashe amavuta atukuza, mbese bayagereka ku rusato Imana yabahaye, aragenda arica urusato kabisa, yana tirere y'Imana irangirika. Mwene data, ese uzaja mwijuru warabaye umuzungu, Imana yakuzanye mu isi uri umwirabura? Ibyo bintu murimo murakora ni mubihagarike. Urashobora kuba usenga ukerekwa, urashobora kuganira n'Imana, ariko reka ndakubwire ngo izo ni impano ufite, yamara izo ngizo ntago ari zizagutwara he mwijuru. Nimwihane rero, bamwe muri ko muragira iki, murarongogwa ahanyura umwanda mukuru, mwitwaza ngo n'umugabo wanjye, mwitwaza ngo n'umugore wanjye. Bene data, aho Imana yaremye aho kubonanira ni hamwe honyene, kandi aho hantu abafite uburenganzira bwo kubonana n'umugore n'umugabo. Ariko ubu wari we wese abyuka ashaka kubonana n'uriya, mbese yavuka yamara kugera mu myaka mike akumva mbese boyfriend girlfriend. Reka ndabwire, uko guhuza ibitsina nuko umugore n'umugabo. Sinzi igituma rero mwebwe mwabigize nk'ibikinisho, sinzi igituma mwebwe mbese muri ko murakora uko Satani akeneye, ariko ndabwire ngo Satani nuko muri ko muramukorera nta mpembo afite, nawe arindiriye guhanwa kandi arindiriye gutabwa mu muriro. Uwo muriro rero Satani azatabwamo, nawe wakurikiye Satani nawe uzawutabwamo. Nimwihane rero bicitwa uyu munsi. Abagabo n'abasore barimo barasuka imisatsi, abagabo n'abasore barimo barambara amaherena, abagabo n'abasore bisiga amakanta, abagabo n'abasore bisiga amaproduit. Ibyo ngibyo byo muri ko murabyadukana mubivanye hehe? Mu nzu y'Imana mbese yahindutse isenga ry'abambuzi, yahindutse isenga ry'abambuzi, ku buryo umuntu wari we wese agenda hanze akazana ikintu mu nzu y'Imana, yagenda hanze nimba arakamiri akazana mu nzu y'Imana, nimba ari patoro ari umugore cyangwa umukobwa ayizana mu nzu y'Imana, nimba ari herenino ayirizana mu nzu y'Imana. Mbese mu nzu y'Imana harabaye nk'isenga ry'abambuzi, harabaye nk'inzu ya Satani, kubera ko mwarayihindanije inzu y'Imana, mwarayihindanije. Bene data, impembo z'abatumva bose ni mu muriro. Impembo z'abantu babwirwa ariko ntibashake gukurikiza ibyo barimo barabwirwa ni mu muriro. Mwene data,
reka ndakubwire ngo ni wihane. Niba wisiga kanta nuyihagarike uzarimbuka. Niba wisiga produit nuyihagarike nutayihagarika uzarimbuka. Niba warishizeho ibitatu saba Imana imbabazi ihane bicitwa uyu munsi. Niba kunza zanyu hari kwa marangi kuraho ibigirwamana by'ibinyamahanga byose ni muvyikureho. Bene data, ni kubera iki muri ko murakora ibyo shetani akunda hagukora iby'Imana yo mwijuru ikunda? Byukuri mwitwa ko muri abakristo yamari ibyo mukora n'ibyo abapagani. Muvuga ko muri abakristo ariko mugasa nk'abapagani. Amagambo muvuga ntakiranutse. Ingendo umva ibyo mukora byose Imana irabigaya. Kubera iki? Kubera ko byanduye. Mwari mukwiye kwitandukanya n'amanyamahanga by'ukuri kubera ko Imana yabahamagariye kubabera nkuko nayo ari uwera. Yesu nashimwe cyane. Iyi ni message izi umuntu ari we wese. Iyi ni message iziye pasteri wari we wese ari mwaranyumviza. Reka ndakubwira izina gitwa pasteri ntago ari go rufunguzo ruzagutwara mu ijuru. Kiranukira Imana. Kiranukira Imana ukora iby'Imana igukeneye ko ibyo hanze ubireke. Wemere kuyoborwa n'Umwuka Wera. No kwitwa ngo ni kanaka Imana ikugaya bimaze iki? Wewe ubwawe ati ndi kanaka ariko Imana yo mwijuru yakureba ikababara bivanye n'ibyo iri murakora. Nimuhindukire bicitwe uyu munsi. Umwami Yesu nabagiye neza. Dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye kubw'aya magambo. Ndakwinginze Yesu Kristo uyaherekeze kugira ngo agere kuri babandi ushaka ageraho. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.